ararembye pe atwara ibintu nagendaga mbona ubwoba buranyishe nkumva mbese nyine birarenze hari umwana witwa Jean Paul wari wararwaye kanseri mu kuboko kuboko kuragenda kuruta ikindi gihimba cye cyose kurabyemba kweguka bikaba ibibazo ibintu byose umwana nyine wamureba buri mubyeyi wese wamurebaga yumvaga amufitiye impuhwe n'undi mwana waje inzoka yamuriye bamuca ukuguru hari byinshi kwa muganga haba ibintu byinshi cyane nabaye imfubyi mfite imyaka 8 ijya gushika mu 9 ikintu cyambabaje cyane mu buzima ni ukwikanga nsigaye jyenyine papa wawe nawe uhari na mama nawe uhari na mama nawe ubundi wavutse mu bana bangahe wewe navutse mu bana benshi ariko mubo tuvukana mu nda ni jyewe uriho ni wewe uriho gusa ni wewe wasigaye wenyine ni jyewe usa nk'ufite ihungabana noneho byanakubita kuba warabyaye uyu mwana wamureba ntabwo ujya wiherera ukarira ababyeyi nyine bakuru hari ukuntu bikurenga ukarira ariko hari ukuntu nyine uririra nko hirya cyangwa se ntabwo bijya bikurenga ni muri bya bibazo ubwo abasabwa pampa ntago nzibona niyo nkoresheje ibitambaro urabona hano hantu turi n'amazi ni ikibazo n'isabune ni ikibazo mbese nyine ugasanga ubuzima bwa n'ubuzima bungora cyane umuntu w'inshuti nyine dusengana wanguriye ayo mavuta agura 12,000 ayamusizeho nk'amezi 2 nyine arashira ubwo ni ukuvuga ngo yasubiye ku yandi mavuta nyine atarayo uruhu anavutsa nta nzara afite wagira ngo nyine hari nk'ibice bimwe na bimwe byari bitararema kandi namubyaye igihe cyo kumubyara kigeze yavutse asa gute yavutse asa nabi uruhu rumeze nk'amagaragamba y'ifi afite uruhu rusa nabi kugeza no mu maso no mu mutwe urareba izi nkovu ziri mu mutwe wiwe izi ngizi yarazivukanye abaturage babwira hano ni Masaka okay reka nizere ko umeze neza mwebwe abadukujyanye kuri Eric TV nizere ko umeze fresh ushobora kuba utuye hano mu gihugu cy'u Rwanda ushobora kuba utuye hanze y'u Rwanda East Africa Afurika ku mugabane w'Uburayi tuguhaye ikaze aka kanya amakuru mfite nuko ndi i Masaka gusa ibindi ntabwo ndi kugenda nsobanukirwa gusa umuryango twasuye harimo umwana wavuka sinzi niba yaravukanye ubumuga ariko gusa amakuru mfite narafata neza nyine ubwo nsane muri kubabesha umwana muri kumubona hano imbere yanyu na mubyeyi ntago aratubwira ariko n'umwana wavukanye ubumuga uko bigaragara kose cyangwa se akaba yarafashe akuze akayararwaye akuze tugiye kugenda dusobanukirwa rero iby'uyu muryango iby'uyu mumeri agenda dusobanurira umwana muri kumubona aravuga ariko ibyo ari kuvuga ntabwo muri kubyumva wiriwe neza mubyeyi mwiriwe neza twiriwe neza nta kibazo twabagendereye uyu munsi yego karibu ni karibu okay ahangaha nyine kugira ngo tuhagere nuko harimo umwana ufite ikibazo so uyu nguyu turi kumwe nawe abari kubibona biri kugaragara nanjye ndi kubona ko bigaragara ko yaba afite ikibazo ari kujya kuvuga bikanga ubundi aravuga ntabwo avuga ariko amaboko arakora neza amaboko arakora neza reka tumanure no ku maguru gakeya iby'amaguru byo bimeze bite amaguru nayo ntabwo namenye ibyayo kubera ko sinayigeze mbona uko muvuza ariko ikigaragara cyonyine ntabwo agenda sinamenya rero nimba ari ikibazo cy'amaguru nimba ari ikibazo cy'umugongo ntabwo mu by'ukuri nzi ikibazo gituma atagenda okay ubundi amazina yawe bakwita nde amazina y'umwana bamwita nde ubundi hano i Masaka ni muri Kigali turi nge nahabonye nsanga hameze nk'icyaro cyane sinzi nyine uko muhatuye mwebwe sinzi uko mubayeho bimeze bite amazina yanjye nitwa Uwimana Marie Claire uyu mwana wanjye yitwa Ntwari Kezia yego akaba ari umwana wanjye wa kane mu bahungu bane uyu akaba ari uwa gatanu inyuma ye hari umwana umwe uwo nguwo ni uwa kane cyangwa uwa gatanu ni uwa kane umuhungu wa nyuma niwe ukurikira uwo nguwo niwe ukurikira uyu okay ubwo ufite umuryango w'abana batanu ubwo ufitamo abahungu bane n'uyu mukobwa umwe uyu niwe mukobwa wawe niwe mukobwa okay uyu mukobwa wawe yavutse ameze gutya
uyu mukobwa wanjye yavutse ameze gutya nabibonye amaze kugera mu mezi nk'atanu nk'atandatu gutyo ubwo nabonye ko ashobora kuba afite ikibazo ameruka kuganira n'umubyeyi nawe ufite umwana ufite iki kibazo nawe ngo yamumenye afite amezi yabibonye afite ngo amezi atandatu icyenda ajya kumukingiza nawe niko byagenze yagenaga ari byo kumukingiza n'ubundi avuka jyewe nago n'ubundi nabonaga ko wenda ari muzima ariko yari atarareba wenda ngo mbone ikibazo cyiwe cyo mu mutwe ngo menye mbisobanukirwe ariko n'ubundi avuka yari afite uruhu rumeze nabi cyane urabibona tumenyereye ko umwana avuka ari umuzungu asa n'abazungu nako asa ari inzobe cyane ikindi kiranga ngo umwana iyo umwana ngo avutse ariko ntabwo mbizi neza ariko ngo iyo avutse ararira ntabwo yarize yararize ngo icyo yararize ikindi ngo avuka afite nyine uruhu rumeze neza rw'inzobe we yavutse asa gute kuko wavuze ngo uruhu rwasaga nabi yavutse asa gute yavutse asa nabi uruhu rumeze nk'amagaragamba y'ifi afite uruhu rusa nabi kugeza no mu maso no mu mutwe urareba izi nkovu ziri mu mutwe wiwe izi ngizi yarazivukanye mbese nyine sinigeze bisobanukirwa ariko aho amariye gusa n'uca akenge nibwo nagiye mbona ko afite n'ikibazo cyo mu mutwe si yaba yaravukiye kwa muganga yavukiye kwa muganga ni iki kibazo bakubwiye ko yaba afite nk'abaganga nyine babona umwana avutse adasa n'abandi mu mutwe harimo kubona imitsatsi idateye neza kubona uruhu rufite amagaragamba ameze nk'ay'ifi bagusobanuye ngo iki nta matsiko wagize kugira ngo ubaze kuko uyu mwana ari mu bana ba nyuma aba mbere uko bavutse urabizi n'itandukaniro n'iry'uyu mukobwa wawe kandi niwe mukobwa wenyine wavutse muri abo bahungu cyangwa wagize ati ubwo ari umukobwa buriya atandukanye n'abahungu oya mbese yavukiye kuri centre de sante kubera urwo ruhu rwe bahita banyohereza ku bitaro bikuru yego kuri centre de sante yavukiye ni hehe hano i Masaka yego bakohereza ku bitaro bikuru bya hehe aho bita ku Bashinwa naho ni i Masaka yego agenda nyine babona ko uruhu rufite ikibazo ariko bapima mu maraso bambwira ko umwana nta kibazo afite mu maraso baranyohereza ndataha nta kindi kintu baba barambwiye bakubwira ko umwana ari muzima gusa we uritahira ukimara kugera mu rugo byagiye bihinduka cyangwa byagiye bigabanuka byagiye bihinduka kuko nyine akivuka uretse n'icyo kibazo cy'uruhu n'intoki yanavutse nta nzara afite wagira ngo nyine hari nk'ibice bimwe na bimwe byari bitararema kandi namubyaye igihe cyo kumubyara kigeze inzara asa nkaho yazimeze ageze ku isi nyine ikibazo narakirebaga ariko nyine nakibonye neza neza no mu mutwe ni wenda nagira ngo ni iby'uruhu nagira ngo ni ibintu bisanzwe ariko naje kubibona neza neza afite amezi atandatu nibwo watangiye gusobanukirwa umwana ikibazo afite uyu mwana nyuma yo kubona ko afite ikibazo nyine cyo kuba adateye nk'abandi ubwo nyine yaragiye akura nyine ugenda umukingiza nk'uko bikwiriye sibyo ariko mu kumezi atandatu nta bimenyetso wabonye ku mezi atandatu hajya nibwo umwana atangira gusa nk'uwihagurutsa ahagurukira ku bintu byose ariko we icyo gihe nyine cyanyeretse ko afite ikibazo n'ijosi rye ntiryafataga ryahoraga rimeze gutya wenda uko iminsi igenda iza abasha kweguka nyine nkajya ngerageza kumwicaza nkamwiyegamiza ijosi mbese nyine nkashaka nk'urifasha ngo ribe ryagira imbaraga yego muri urwo rwego nagiye mufasha ngize amahirwe mbona ijosi rirakomeye mbona aricaye none nyuma yaho ntabwo wagize amatsiko yo kumutwara kwa muganga ukavuga ati uyu mwana rero nshobora kumugumana hano bikaba ibibazo ntabwo wigeze nyine utekereza ko wamutwara nko kwa muganga bakareba ikindi kibazo yaba afite kuko abandi bo begukaga neza agakura nyine nk'umuntu nyine agakura neza cyane ariko uyu nguyu mu mivukire yiwe wikanzemo wamenyemo ko hari itandukaniro nk'abandi bana agenda akura gake gake mu mezi atandatu utangira kubona ko ijosi ritari gukora neza mu mihagurukire byagenze bite mu mikambakambire mu kumenyaho kugira ngo umutware kwa muganga nta kindi kintu wamukoreye
Ariko iyo tumurebye yarari kurambura amaguru akongera akayahina nyine ukabona ko amaguru ari mazima nawe ari muzima nyine iyo umurebye umukikiye gucya usibye kutavuga gusa kugira ngo umuntu amwumve nko turi kuganira nyine iyo urebye ari kubarasinga umubiri wiwe ureba asa nk'uri gukwa nk'uri kugenda nk'uwagenda nyine urabona nk'ahatari mu kibazo na kugenda nyine mimugendere agenda akambakamba gusa ubu ngubu ashobora kuba afite nk'imyaka ingahe Imyaka itandatu. Okay. Ku myaka itandatu nyine twari tukubaje n'ikindi nabwo uramujyana nko kwa muganga mu bitaro bikomeye bakakubwira ati uyu mwana bimeze gutya kugira ngo bakubwire ishobora kuba yakira cyangwa nabwo yakira. Uyu mwana wanjye rero namujyanye kwa muganga maze kujya njya kwa muganga nabanje kumuvuza nyine aho kubashinwa ku bitaro by'iwacu ngeze aho nyine ubushobozi busa nk'aho bunshira nanone urabona amaze no kuba umwana mukuru kugenda umuheka n'ubushobozi bw'amafaranga byansabaga pamperisi ntazi kuvuga po byansabaga wenda kumupfunyikira icyo kurya n'icyo kunywa binsaba ibintu byinshi binsaba amatike neza bigeze aho birananira burundu sinabasha kuba nkikomeza kumuvuza ariko wagerageje kumuvuzaho naragerageje hanyuma naje no kumujyana igatagara ya gikondo bankorera fagitire proforma yinuza nyine y'ibibazo afite y'ibyo yavurwa barayikora igeze mu 400,000 ariko nyine mbura ubushobozi byose mbura ubushobozi nyine bambwira ko bamufasha ko bashobora kumuvura agakira ku 400,000 agakira turangira rero binaniye urumva 400,000 n'ibikeye ariko nanone ku muntu utayafite ni menshi cyane mu buryo nyine bw'umuntu atakumva amafaranga bari makeya ku bantu bayafite cyangwa se ku muntu nyine n'umuntu udafite ikibazo afite nk'igihumbi aba ari menshi cyane ariko nyine kubera ni ikibazo cy'umwana cyo kuba yajya nko ku ishuri cyangwa se aramutse akize we baba barakubwira ati tumukoreye ibi ngibi byangombwa mwakoresha wenda 400,000 ubwo hari harimo amatike cyangwa ni fagitire yo kwa muganga gusa ni fagitire yo kwa muganga gusa ubwo hari n'inkweto ariko nazo ntizanditseho zagomba gukorana nyine iyo myitozo babakoresha zigura 20,000 hari harimo amafaranga y'urugendo ntabwo ari muri iyo fagitire harimo kuba wapfunyikira umwana icyo kurya cyangwa icyo kunywa n'amatike ibyo byose ntabwo biri muri fagitire ariko kwa muganga iyo fagitire baguhaye ni 400,000 ku buryo umwana bamuvura agakira cyangwa se akoroherwa nyine ukabona ko agiye ku buryo yanakitwara ku ishuri niko bagusobanuriye none bimaze igihe kingana iki kwa muganga barakubwiye ko yakira bimeze gutyo hashize nk'imyaka itatu nk'imyaka itatu ubundi mu miryango tumenyereye ko kugira ngo nani wenda nk'urugero nk'umuryango wacu hashobora kuba wenda habaye harimo umuntu ufite nk'ikibazo cyo ku mubiri n'undi muntu uza cyangwa se ngewe nshobora kuzabyara umwana ufite ikibazo cyo ku mubiri weho ntabwo bituruka mu miryango cyangwa byizanye gutyo gusa rero mvuka mu muryango wanjye uretse ko wenda nagize n'ibyago nkaba nta muryango munini mfite ariko wenda n'abapfuye mbashije kuba namenya nta muntu wari umugaye wari urimo umuryango w'umugabo wo nawo nta muntu umugaye urimo ni ibintu byaje urumva n'umwana wanyu gusa nanone ikindi umwana wawe ni umuntu ni umukobwa sibyo ni umukobwa mu bahungu bane nanone hari ikindi kibazo umwana sinzi niba ari ikibazo niba ari ku Imana iba yabigenye akenshi umuntu ubyara abahungu gusa ajya kubona umukobwa akaza nyine nyine atameze neza cyangwa se ufite abakobwa gusa wabona umuhungu akaza akenshi ariko akaza nyine atameze neza atari umuhungu nyine wavuga ati uyu muhungu nyine mana wakoze nyine ukaba ufite akangononwa ku mutima sujye ubibona we mu miryango birahaba ubona biterwa n'iki n'Imana ibigena cyangwa hari ibindi bintu bizira inyuma
rero nange nago mbisobanukiwe ku buryo hari icyo nabivugaho kuko nange nabibonye gutyo pe kandi sinakubwira ngo byatewe n'iki kwindana yitwaye neza nta kibazo nari mfite nari ntwite mbese nyine mbona ntwite nk'uko n'abandi bana nabo mu gutwita nta burwayi wagize nta kibazo wagize kinda y'umwana nabwo pe nuko umubyara namubyaye neza cyane rero ntabwo nakubwira ngo ibi bintu ngo ni Imana ibigena cyangwa se ntabwo ari yo ntabwo wasobanukirwa n'amayobera ntabwo nabisobanukirwa gusa icyo tumaze kumenya nuko imigambi mibi yose aba ari ya shitani none hari ikindi nk'umubyeyi yabyara umwana umeze nk'uyu cyane cyane ku bantu basenga ku bantu basenga iyo yahuye n'ikibazo abantu basenga ariko nyine nibo ngiye kwibanda kuko akenshi iyo umuntu asenga abantu baturanye akenshi nyine baba bafitanye utubazo cyangwa se naho yimutse mu miryango cyangwa se naho yavukiye bitewe n'aho uri akenshi abantu basenga ariko sinzi niba bakutizera niba ari ukwizera ariko akenshi abantu basenga nibo usanga ngo bandogeye ngo bagize iki weho ntago waba ukeka ko baba barakugiriye nabi kugira ngo ubyare umwana umeze gutya byari ari byo bintu ntabwo njya mbiha uruhare runini cyane kubera yuko nasanze n'abankuriye bavuga ngo gukeka niko kubeshya nta makuru mbifiteho ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo nakwemeza ngo umwana yagizwe gutya na runaka cyangwa yabaye gutya kubera uko bamuroze naba mbeshya gukeka ni icyaha nyine weho mu myemerere yawe ubwo niba warabyaye umwana umeze gutya weho ufata ko ari uburwayi ari ibintu bibaho nabyo kuvuga ati uyu muntu runaka yangiriye nabi ibyo yankoreye ntabwo nabyemera tumaze iminsi dutembera tuganira n'imiryango abafite ibibazo nk'ibi abatabifite buri wese tumugeraho tukaganira nawe tukareba ikibazo yaba afite murabona nk'ubu ngubu bagukiye ayo mafaranga ariko urareba si wabona aho kuyakura abandi bantu sinavuga ngo ni abashinyaguzi sinzi ahantu twabashyira ariko nanone wa mungani gushinja umuntu ikintu ni icyaha nyine nk'umuntu arakureba nk'umubiri wawe akavuga ati uyu mubyeyi ndabona ari muzima ndabona afite imbaraga kandi na benshi bajya babikubwira nk'abantu ujya gusaba ubushobozi nabyo turaza kubigeraho nyine umuntu akavuga ati uyu mubyeyi afite imbaraga ibintu yabyishoboza kandi niba azi wa mungani umubiri ukora ibyawo n'amafaranga agakora ibyabo ibyo agenewe nyine nta bantu bajya bakubona bakavuga ati uyu mubyeyi ari kwigiza aba ari kutubesha yego koma nibyo murana byo cyane nyine akanshinyagurira bambwira uyu mwana yavurwa aba yarakize uyu mwana ntabwo wamwitayeho uyu mwana mbese nyine bakambwira ibintu byinshi ariko jyewe mbasha kubyereka imana kuko jyewe nta kintu nabasha kubikoraho pe kuko jyewe mfite ubushobozi ubushobozi mbufite nanjye nakwishimira kubona umwana wanjye agenda nanjye nakwishimira kubona umwana wanjye ameze neza ariko muri ibyo byose nta kazi ngira akazi ni ukwirirwa kuri uyu mwana wanjye nta kazi ngira nta kintu nkora nta bundi bushobozi mfite ndetse nk'uko nakubwiye haruguru nta n'imiryango mfite wenda ngo mvuge ngo mfite imiryango yabimfashamo yareba ikibazo wenda mfite ntayo byose rero ugasanga ni ibibazo nyine biba bitanyoroheye papa wabona inyakabyizi ubwo yabonye ikiraka yabona icya bibiri yabona icya bitatu yabona icya bitanu urabona dufite abana batanu turakodesheje abana bakuru basaza ubuyu bagomba kwiga ibintu byose ugasanga urasabwa ibintu utanashobora ku buryo nyine wikanga ubona n'abana bambaye ubusa wikanga ubona n'abana baburaye kubera ibibazo nk'ibyo ngibyo nyine bigenda biboneka mu tuba dufite yego papa w'abana n'inyakabyizi mu bana batanu ubushobozi musabwa buri hejuru cyane ariko umwana ashobora kuba yavugwa agakira icyo nicyo twibandaho nibwo butumwa tuba tugira ngo tugeze ku bantu buri umwe wese mu muryango wiwe waba uri umwana waba uri mukuru ufite ukuntu wavutse ufite ukuntu ubona umuryango ufite ibyababaje umuryango hano tuba tugiye kugira ngo wenda umuntu wabona iyi nkuru yacyo tuba twashyize hanze ashobore kuba yatera nk'akajisho kuri uyu mwana avuga ati
reka wenda mufashe ibi ngibi wenda mama wiwe nawe agira ikintu yabona amata yiwe kuko uyu mwana bigaragara ko ashobora kuba yakena ngo kurya ibintu birimo imbuto ibintu birimo amata urabona niba yaravutse uruhu rumeze gucyo ntabwo ari ngombwa ngo agiye bya bintu bikomeye nanone rukomeze rukanyarare cyane yisige namavuta yaya wenda yakesha uruhu ariko bitari mu rwego rutari hejuru cyane ariko mwunganire nayo ikaboneka yego ubwo bushobora yanyandikiye ayo mavuta ayo mavuta nyine hari umuntu w'inshuti nyine dusengana wanguriye ayo mavuta agura 12,000 ayamusizeho nk'amezi abiri nyine arashira ubwo ni ukuvuga ngo yasubiye ku yandi mavuta nyine atari ay'uruhu ubwo niyo ngubu ndi kumusiga nyine ayo mavuta agura 12,000 wayamusize amezi abiri ararangira ukiyamusiga hari ukuntu byagaragaraga byagiye byoroha byagiye byoroha ayo mavuta yari yamufashije cyane ubwo kandi ni muri bya bibazo ubwo abasabwa pampa pampa ntago nzibona niyo nkoresheje ibitambaro urabona hano hantu turi n'amazi ni ikibazo n'isabune ni ikibazo mbese nyine ugasanga ubuzima bwa n'ubuzima bungora cyane ariko saho ngo umwana bari kuririmba bashaka kubyina bashaka iki nuko kubireba nanjye niko mbibona nanjye sindasobanukirwa ariko abana bose bafite iki kibazo cya autisme mbona buri mwana aba afite utuntu twiwe wagira ngo ni umwihariko sinzi utwo ari two sinzi icyo biba bisobanuye ariko nuko nabibonye natwe tusaba imana imbaraga yo kuzajya zo kuzajya itunyuza nyine ku bantu nk'aba ubutumwa bukagera ku bantu tukareba niba ari icyazavamo watubwiye ko ari nta muryango ufite ukaze ubwo nyine nta muntu ufite mu muryango wavuga ati mutuye ikibazo usibye gusenga no kuganiza inshuti ziri hafi mu buyobozi nta hantu wari wageze iki kibazo wenda ngo bakwamagane cyangwa se bashyakire ariko birangiriraho barabyakira bikarangiriraho kandi n'abakubwira amagambo asesereza nabo ntibabura bakakubwira nyine barakubwira ubu imitwe yacu iba yarakomeye n'imitima wowe n'ugize icyo akubwira kibabaje nyine kuko uba umaze kumva byinshi urihangana nta kindi wabikora ariko baratubwira pe baratubwira hanyuma kandi nyine bakandika mu bitabo bakandika barandika pe barandika ibitabo umwana yanditsemo ni byinshi nanjye nazi uko bingana ariko bikarangira nyine banditse n'ibyo ngibyo hano mu giturage turimo kubona nyine icyo umwana cyo kurya imibereho watubwiye ko bigorana weho ubitaho mu buryo bwo mu rugo umubyeyi akajya gushaka ikindi cyo kirenze kubitaho hano nyine agashaka agasukari agashaka minerivari nyine urumva biragoranye kuba yabakora wenyine kandi weho nanone ntabwo wabasiga urabizi ufite abana bato niba hari ukurikira uyu nguyu ni batoya biragoranye mu muryango wavukiyemo papa wawe nawe uhari na mama nawe uhari na mama nawe ubundi wavutse mu bana bangahe weho navutse mu bana benshi ariko mubo tuvukana mu nda ni jyewe uriho ni wewe uriho gusa ni wewe wasigaye wenyine ni jyewe bari abahungu se bari abakobwa byagenze bite abenshi bari abahungu abakobwa muvukana ni bangahe abo tuvukana ndumva ushaka nko kumenesha ibanga ariko hari abo tugiye tuvukana kuri papa tugiye tuvukana kuri papa na mama ubwo rero ntago njya mbasha kubisobanura kenshi birakugora ubwo birumvikana mu muryango wawe abavuka kuri papa na mama wawe muhuje bose nta n'umwe usibye weho uriho ni ukwihangana ntabwo biba byoroshye kubura ababyeyi bawe ukabura n'abavandimwe kandi mwari muri benshi ni ibibazo biba bikomeye nawe uba uriho ufite ubwoba kuko aho abandi bagiye uko byagendaga akenshi warabibonye nawe uba uriho ufite ubwoba uvuga ati ndi nyakamwe usa nk'ufite ihungabana noneho byanakubita kuba warabyaye uyu mwana wamureba ntabwo ujya wiherera ukarira ababyeyi nyine bakuru hari ukuntu bikurenga ukarira ariko hari ukuntu nyine
kuririra ngo hijya cyangwa se bikaje nabo bijya bikurenga rero ibintu byamarira yabanana bituraka byivuze ariko byarana niho ubwo ndatekereza imitsika ndya y'umutwe umutwe kandya numvuge nko gusandara ariko ibintu byamarira sinzi ntago nzamarira yanjye haba nta nabwo uzamarira yawe aha bakubera kubona byinshi ukumva byinshi nakamye nararize nararize ngeze aho mbona amarira ntazayabona Okay. Mu buzima hari ibintu bibabaza umuntu bikamurenga kuva mu bwana kugeza mu hejuru. Ubundi ikintu cyakubabaje cyane ukavuga ati Mana yanjye iyo mba naje kuri iyi si kuruhiraho ni nk'iki? Ikintu cyambabaje cyane mu buzima ni ukwikanga nsigaye jyenyine. Nakwikanga nsigaye jyenyine urumva umuntu usigaye wenyine nabaye imfubyi mfite imyaka 8 ijya gushyika mu 9 ni ukuvuga ngo nta wundi muvandimwe nari mfite nta wundi nari mfite umfasha ubwo naheraga ubwomba mu muryango uyu nguyu bakageza igihe bakansezerera nkongera nkajya kandi ubwo ngubwo byose ntago navuga ngo hanabaga ni kwande ngo hanabaga ni kwande mu miryango igiye itandukanye tutafite n'icyo dupfana ngaho ukekeka nagiye rero mpura na byinshi cyane nagiye mpura na byinshi mu miryango nagiye mbamo nagiye mpura na byinshi kugeza na n'aka kanya bajya bavuga ngo uwabonye akomeza kubona mpaka cyane none mu kwihangana ubyihanganira gute ikigushoboza ni iki kugira ngo uneshe nyine ukomeze wihangane uhagarare ku ijambo rero buriya imana niyo ishoboza yonyine kwihangana kubera yuko jyewe ntago nabishobora ariko nyine jyewe ntago nabishobora ariko mbyereka imana nkayibwira ngo urabizi ko ari wowe mubyeyi ko ari wowe muvandimwe ko ari wowe mfite nta wundi mfite undeberera ubwo ibi nutabikora nta wundi mfite uri bubinshoboze kandi ubwo iyo byemeye biremera byakwanga nabwo nkabona ko nyine nta kundi byagenda nkihangana Okay, ariko ubundi urasenga ndasenga ubundi aba bamama nk'amwe ababa basenga ubundi kera ukiri mutoya nyine ntabwo nyine hari igihe umuntu ahura n'ibibazo noneho nawe akitera ibindi akajya mu busambanyi akajya mu nzoga wewe byagenze bite wabikwepse gute aho ngaho ukiri mutoya mu rubyiruko nk'uko tungana cyangwa se nk'uko abakobwa bangana natwe tungana ku myaka yacu urumva tuba dushushe cyane mwebwe byari bimeze bite kandi kera urabizi hariho kwisanzura ariko umuntu akisanzura yihishahisha ariko aka kanya ubu byareruye noneho umwana arakunanira akanyine akaba yanagutuka akaba ya n'abo bana tuba twa mu mwa mwarabyaye ukabona babana banatukanye mu ndirimbo banatutse ababyeyi babo nyine weho wabicitse utemo mu bwana butoya ibintu by'inzoga ibintu by'urugomo ibintu by'ubusambanyi ibintu by'itabi nyine ibintu bibi byose wabikiye mute ibyo bintu rero ibyo bintu by'ubusambanyi by'inzoga ibyo bintu ni ibintu bikora umuntu ufite aho ari oya kuko wabaye mu miryango myinshi n'ubundi abantu babikora ugiye ukamuganiriza arakubwira ati impamvu nkora ibi bintu na papa ngira na mama ngira ni ahantu mfiteho kuba none si izo nzoga wari kuzinywera icya mbere iyo uri mu rugo rw'umuntu uba uri nk'umukozi we nako si nkawe uba uri umukozi ubundi uba uri umukozi igihe cyo kwishima ntacyo ushobora kubona nta gihe cyo kuvuga ngo nagendanye na gurupe ngo nanyweye inzoga icyo gihe ntacyo nigeze mbona wabayeho uhuze cyane mu miryango w'abagamo imiryango nabayemo iyo ari yo yose ahubwo wenda ayo makosa cyangwa iki ukabona nshatse kuyakoreshwa n'abantu bitwa ngo barandera ukabona nyine bashatse kunsambanya ukabona mbese ngenda mpura
nibigerageza nk'ibyo ngibyo. Okay, nibibere mu muhanda bikabera noneho aho ugasanga nka bose ugasanga kandi kuvuga ngo urabyanze nabwo akakubwira ati soho kugenda ugasoko kagenda utazi ujya mese nyine bigerageza umuntu aba yarahuye nabyo nibyinshi ariko byana warabicitse ntago byakubayeho mana yaramfashije yarandengeye irabikurinda imana ishimwe ubakakanya turi kumwe n'umwana wawe akakanya umwana wibyariye mu bahungu gusa avuka ameze gutya ari mu bahungu gusa umwana w'umukobwa avuka ameze gutya nyine hari ukuntu nyine ni imitekerereze y'abantu ni n'ibibazo by'abantu ni nako abantu baba bibaza ariko iyo twageze hano turababariza ukatekereza ati mana nyine wenda ndi kuvuga nk'uko utekereza ati mana wenda yaba ari nko mu muhungu umwe wenda umukobwa akaba muzima umwe agakobwa ukagire gutya nyine ntabwo ujye ubitekereza njyango ibyo ntabwo byabura ariko no gutekereza burya n'imimugarire y'umwana w'umukobwa ntabwo ari imwe n'umwana w'umuhungu umukobwa hari igihe azageramo ugasanga binakugoye cyane kuko kuba afite ubumuga ntibizatuma wenda atagira iyo mihango nabyo ugasanga n'ibivanga no kwinera ugasanga n'ibivanga n'ibindi bibazo no kubura ibyumuha no kugira gute ugasanga byose nyine umuntu aricara agatekereza ariko igisubizo kikaba ari cyo kibura yego uyu mwana wawe bamubona bashobora kugira ngo ni muzima uhatwemera ukamushyira hasi ubundi iyo umubwiye arumva keziya ubuse tumubwiye ngo akamba kambe yabikora keziya dede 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 shari dede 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 nawe umubwira akamba kambe turebe ubu ngubu ndi kubona ahagaze bicara ubu murekuye yagwa murekuye yagwa ntago nawe murekura ubu kugenda kwiwe ni gucya se nuko nguko urabona umugejeje hasi si byo kuguhagurukira ahubwo aguhagurukiraho kumagurukira ahubwo aguhagurukira amaguru ariko arananuka iyo ahagurutse iyo ahagurutse nyine bigaragara nk'aho ahagaze neza ariko ikibazo kugira ngo atambuke bikaba ingorabahizi ubwo se kugira ngo ase nk'ukambakamba byagenda bite ubu ngubu arakambakamba wabimubwira akabikora ntabwo abyumva ntabwo abyumva ariko uvuye aho ngaho yagukurikira yankurikira nk'ukura ako kantu usa nk'ugakuraho gakantu gakureho maze ugende turebe kugira ngo abantu nyine bashobora kubifata ukunda ariko kugira ngo bagende babone ntibagire ngo turababesha uko umwana abayeho tezi ngwino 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 usa nk'uzamuka ruguru turebe usa nk'uzamuka ruguru agukurikire ngwino ngwino kezi ngwino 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 kumva arumva arumva kezi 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 ubu yigwa ku butaka gucya ntagahaguruka ariko gukambakamba neza nyine aragenda arakambakamba akagenda ku buryo yavanga akagera ku muhanda haruguru agendesha ikibuno agakambakamba oya ntabwo yakambakamba ahantu hanini nyine ubundi akenshi akunze kuba yicariye ahantu hamwe ataratamba hano mu mbuga akenshi yibera no mu nzu ntabwo akunda hanze ushobora kuhamuzana akarira akabyanga reka tumwihore ubwo yanze gukambakamba ariko babibonye uko bimeze abadukurikiranye ni ukuba tugira ngo bagende babibona uko umwana abayeho usa nk'umuhamagara kandi nawe buzamuke ngwino dore haguruka haguruka egosha tete egosha iyo umuhagurukije kugira ngo ase nk'utambatambuka ntabwo atambuka ariko ntabwo yatambuka ubwo ariko ikibazo gishobora kuba kiri mu mavi bitewe n'uko tubibona simbizi sindasobanukirwa wowe iyo umuhagurukije ntabwo ubona ko biri mu mavi ntabwo njya amenya aho biri
gusa nyine iyo ari kumwe nawe abagaragara nyine uko mureba hejuru igice cyo hejuru kirakora pe n'amaboko akayakoresha ako nyine urabona wamushize hasi gukamba nyine kugira ngo akumve biragoranye ariko ntabwo n'ubundi ntabwo yumva neza ku buryo wamubwira ikintu ngo ahite kwagikora oya ntabwo byumva neza yumva ariko winginze cyangwa se akakumva nyine ariko wamuhamagaye cyane umwiyegereza ubu ngubu uyu mwana abaye uwa kabiri duhuye nawe undi mubyeyi twahuye nawe bafite ubushobozi bukeya umwana ugasanga ari mu rugo ariko ntabwo yiga ariko nanone mvuze ikintu cyo kwiga aba bana bafite ahantu ho kwigira ariko nyine urabona nk'ahangaha nta kigo gihari cyo kwigiramo aba bana bafite ibi bibazo kuko hari ahantu nyine haba hari ibigo bikanishura menshi ubundi nk'ikintu cyo kwiga ntabwo wigeze utekerezaho na gato abitekerejeho ndanabaza nyine aho igatagara gikondo bafite n'ishuri yego rero barambwira bati Masaka nta modoka igerayo nyine bajya bagira amamodoka agenda bacyura Masaka nta modoka igerayo barabara numva binenda gushyika nko mu 300,000 kugira ngo umwana ajye kwiga harimo n'amatike harimo n'ibikoma harimo n'ibintu byose numva nyine ni ubushobozi bundenze kuko barambwiraga ati nubwo atagenda kuko bo bakira ugenda ko baravuga bati kezi urabona ko yicaye mu kagare yakurikira amasomo ari ako kagare ntako mfite hari ubwo bushobozi bwo kumushyira mu ishuri nabwo nabwo byose nyine ubwo nabaye narabyore mbitura imana yonyine mu bintu byose twavuze hari ukuntu nyine nari mbajije ariko ntabwo twabisubije neza kugira ngo abantu badukurikiranye nk'abantu nyine babona umubiri wawe nyine babona ko uri umubyeyi munini kumeze nk'abandi ariko nyine bakibaza ati uyu mubyeyi munini ashobora kuba afite n'amafaranga ngo ibi ni ukwigiza ibyo bintu byo bibaho watumye ko hari abantu nyine banavuga amagambo ku buryo wayumva nyine akanakubabaza nyine weho n'abantu nyine bajya bakubona bakavuga ati ariko se wajya ureka z'imbaraga nyine ibintu nk'ibyo ntabwo ujya kuhura nabo abene nk'abo ntabwo babura ni nabo duhura kenshi nabo duhura kenshi bakavuga umwana waramurangaranye ariko kubera ko agiyeho ubundi ibintu byo kuganya sinjya mbishobora ubwo nyine nimba bambona gutyo ntibamenya ubundi bajya bavuga ngo ugize uwumiwe ngo ahora yumiwe ahora yumiwe nyine ubwo rero ibyo ntibibura nyine usanga nyine bansesereza bambwira ngo gute wabura amafaranga amagambo menshi baradusesereza hari nk'amagambo ntashobora ibyo ngibyo bikakugeraho bikakubabaza bikanakurya cyane kuko nyine ukagera mu rugo ukibaza ati imana nacyo iki cyane hari igihe nyine nk'ubwo wa mugani ushobora no gusaba umuntu ubufasha yakureba paranse yakubwira nk'ayo magambo ukavuga uti ese mana nimba banini aribo batunga amafaranga kuki ujye utayanye imyungu nangire mutoya noneho n'umbonye nyine abone ko nsa n'ikibazo ku cyo wabikoze ariko naje gusobanukirwa ko imana ikora uko ibishatse ubwo nyuma y'uko umubyeyi aba yagiye mu kiraka papa wabo nyine weho wabasigaranye bikagorana cyane nyine weho nyine wirirwana n'umwana n'abana ndakeka n'ukurikiye nk'uyu ntabwo arajya ku ishuri nawe ntabwo arajya ku ishuri imyaka ntabwo irahagera ntabwo ari ubushobozi imyaka yarageze afite imyaka ine ariko sindabona ubushobozi bwo kumujyana afite imyaka ine hagiye ngo afite itandatu afite itandatu hagiye ubwo ngubwo uyu mwana nyine urabona nyine uruhu rwiwe amavuta yarashize kandi uba ukeneye kuba wagura andi na nyine 2012 ubundi iryo cupa riboneka hariho hose muri farumasi ayo mavuta arahari kandi umubyeyi wayaguze mwaje kuburana namba bitewe n'uko telefone yawe yaje kubana
Oya nimeraze uwo ngo ndazifite kwangurira amavuta ari ni wandi musengana oye turasenga murasengana ariko nago wahora umubwira ngo ngurira amavuta nago ikibazo ari cyo nagari cyo ngicyo ariko muraganira turaganira ariko nago namubwira ngo amavuta yarashize nkaho ari se w'umwana cyangwa se hari ukuntu ubudafite kwisanzura ku muntu kuko ibyo yankoreye ni byinshi nawe wanange amafaranga yo kuva mu bitaro ngo rero ntago waguma kumubwira ngo gutya ngo gutya ngo gutya ntago biba ari byiza ntabwo aba ari byiza nyine umwana ahantu wamucishije hose biba bisaba ko haboneka amafaranga bakamuvura bakamuha izo nkweto zigorora imitsi bakamuha ayo mavuta yo kwisiga bibonetse mu mafaranga nyine ubushobozi bukangabuka bukabo nyine bukanga bukagandara nta kindi kibazo yari yagaragaza usibye kuba nyine akambakamba gusa atagenda nta kindi kibazo nyine wari wabona ari guhura nacyo yaje kugira ikibazo amaraso aripfundika mu itako yego mu kibero mu itako mu itako hano gutya haruguru umwana biramufata nyine umwana araremba mfite n'amafoto ye nyine yari arembye ameze nabi ku buryo wamurebaga ukabona no gupfa yapfa twaje kujya ku bitaro bikuru barangije barambwira bati ni ukukohereza i Kanombe Kanombe twahabaye igihe kinini ukwezi n'igice hafi abiri nuko nyine ntabwo byari byoroshye ntabwo byari byoroshye umufite i Kanombe uri kumuvuriza i Kanombe ubundi mu bitaro byari bimeze bite ukwezi n'igice imirire yarabonekaga imiti byagendaga bite wabayeho ute mu bitaro nabayeho nabi cyane ni kwa kundi nyine abantu bari mu bitaro baba bazi ati uriya muntu ntagemurirwa uriya muntu nyine umwana afite ikibazo hagera urya yasigaza nawe akaguha ubwo atasigaza nyine nabo byumva byari bikomeye ntabwo bagutinyaga ngo uri umukire se bitewe n'ukuntu wimereye yewe harerega hari aho kontorori ishyira kwa muganga se bakwita umukire iyo waburaye bose barabibona baba babibona si ahantu se muri rusange ibyo baba babibona baba babireba umwana utarya utubuto baba bamureba umwana utabona amata baba bamureba baba bamureba muri makeya byari bizwi iyo bamwe muri sale yindi basigazaga nk'ibyo kurya akavuga tutajye muri we aho nabaga ndi hose hanze bahitaga banamumagara ati muhamagare mama kezi mwajya gufata ibiryo nyine hakaba n'igihe ibyo biryo bibura nabona bagiye no kurya abandi nkamukubita mu mugongo nkabamuzembagirana kuko nta serumu yari ariho bamuteraga nyine izo nshinge z'ubwo burwayi nkamukubita mu mugongo tukagendana abarira barangije kurya nkamugarura kugira ngo batazana twinuba cyangwa se bikanagenda gute yego ariko akenshi abo twari turi kumwe nyine ntabwo bari kurya batamuhaye uko bigaragara nyine uko bigaragara asa nk'umuntu nyine uzahazwa n'ubuzima urebye ku maboko ukareba no ku maguru yiwe ni umuntu uzahazwa n'indwara wamungana uruhu ntabwo rusa n'urw'abandi urabona weho uri inzobe uri mama wiwe we ni igikara n'abandi bana niko basa abandi bana bose ngira ngo hari abo wabonye nka babiri bose ni inzobe kandi ari n'abahungu n'uyu rero ikibazo ntabwo ari uko ari igikara yavukanye ahubwo ni icy'uburwayi nyine ubwo byaje kugera n'i Kanombe aho banyandikira imiti yiwe ngo njye kuyishaka Fayisari ndagenda Fayisari imiti bari banyandikiye ngo ajye ayinywera mu rugo bansezerere ngeze Fayisari barambwira ati imiti ntiyishyurwa kuri mitiwere ati yishyurwa ijana ku ijana ati ibihumbi magana abiri n'andi ntibuka neza ati ubwo rero ati uyishyure bayiguhe
nuko nyine nasohotse bucyaha nkujya kuvugira kuri telefone mpita ngenda ngeze aho arwari Kanombe bambajije bate se umwana yabonye imiti tugusezerere nikiriza nihuse ntekereje ukuntu nyine nisigiye abana mu rugo ntekereje ukuntu n'ubundi akenshi yicaye no kwa muganga nta n'imiti mbona yo kumutera ndabikiriza ndavuga nayibonye bahita badusezerera bampa ikindi gihe cyarandevu nyine yo gusubirayo biranga mbura amafaranga ubwo kugeza nyine uno munsi ntago nigeze nkoresha kontrole y'ubwo burwayi uretse ko nyine mu bigaragara ndabibona ko akibufite ko hari igihe hifata hakabyimba kandi cyangwa akarara arira cyangwa agafata umunsi akarira nanjye sindyame nkirirwa mpagaze cyangwa nkarara mpagaze kandi nanjye ureba icyo kibazo cy'akaguru mfite nafashwe n'akaguru umwaka ushize kugeza kano kandi nyine akaguru kamereye nabi gahorana umusonga ndabona amaguru yawe abyimbye ubwo bampaye nanjye transfer ijya Kanombe ngo njye guca mu byuma bashije barambwira ngo nimba icyuma ari 800,000 nta n'igihumbi nari nitwaje ubwo nari nagiye kubaza uko bimeze birangira nyine n'icyo cyuma nanjye ntagiciyemo nuko nyine bakaguru mporana na kuko nguko kambabaza tukiri Kanombe izo nshinge nyine bamuteraga waburaga amafaranga yo kumugaburira aho inshinge yarabonekaga ntabwo byari byoroshye ariko kuri mitiwere utunuza utubure tune tw'iyo miti twishyurwaga nk'icy'umunani iyo imana yamfashaga rero no mu bo turi kumwe bakankoreraho umugisha bitewe n'uko babona ikibazo mfite hari igihe utwo tune batunguriraga kandi yaduterwaga nk'icyumweru kuko bamuteraga umuti muke muke bitewe n'ukuntu yari ameze nyine ananutse nta birafite ibintu nk'ibyo nyine bafite ibyo bagenderaho kugira ngo bamutere iyo miti ubwo rero utwo tune twashoboraga kumara iminsi ine nyine cyangwa itanu nuko wenda Imana ikazabica inzira ukamara iminsi itanu uri kumutera utwo tunuza kugira ngo urebe niba yaramuka niba yaramaraso nyine ngo izo nshinge zishongesha ayo maraso aba yarivumbiye ahantu ubwo aba yaravuze nyine aba yarafatiye ahantu mu mubiri bikagaragarira inyuma bikagaragara nyine mu kubura amafaranga abavandimwe baragufashaga mu bantu mwabanaga mu bitaro ubona ni abantu bakurushaga ibibazo ngo iyo umuntu ari kwa muganga akenshi abantu bakunda kujya kwa muganga bafite nk'indwara ugasanga umuntu wenda bamutemye akaguru kari kurereta ngo wageramo ukabona noneho undi ukabona undi bamukase wenda nk'umutwe nyine cyangwa se impanuka ukabona nyine ngo uwawe arakize weho nta bantu wabonaga bakagutera impuhwe kandi nawe uteje impuhwe keza yararembye pe atwara ibintu nagendaga mbona ubwoba buranyishe nkumva mbese nyine birarenze hari umwana witwa Jean Paul wari wararwaye kanseri mu kuboko ukuboko kuragenda kuruta ikindi gihimba cye cyose kurabyimba kweguka bikaba ibibazo ibintu byose umwana nyine wamureba buri mubyeyi wese wamurebaga yumvaga amufitiye impuhwe n'undi mwana waje inzoka yamuriye bamuca ukuguru hari byinshi kwa muganga haba ibintu byinshi cyane ureba ukumva ubwoba burakwishe byari bihari hari benshi bapfushije abana benshi ni ukuri Imana yaraturinze turayishima niyo gushimirwa yagukuye mu bwana wari urimo Imana yakurinze kuva ukivuka ukabura abavandimwe bawe wowe ukaba ugihumeka ukigaragurika muri iyi si hari igihe unasaba ati Imana yaba ari ngiye watwaye kugira ngo utware uyu nguyu bitewe n'abana mwakundaga mu muryango na papa wawe na mama wawe ukavuga ati Imana warakoze nubwo hari nyine buri wese agera hamwe akavuga ati Imana ubu wandemeye iki ahandi ugashima ni ku isi bimeze bitewe nayo n'ibintu twahuriyemo nabyo hajya ni keziya urabona nyine asa nk'uhaguruka ariko sinzi ngo mu maguru harimo iki weho iyo wirwa nawe umunsi ku munsi ubona habura iki kugira ngo atambuke ni feri ya muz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 
Yewe rero sindabimenya pe ntago mbizi bibona gutyo umenya ngo keze yavubura iki ntago ntago byo nanso ubwo yumva rero ugiye kumuteka ruguru gato umuhamagarije niba ari bumanuke ako kantu uzaga kuroga siga ku ntebe noneho umutereke haruguru tuwe niba yakimanura kugira ngo abantu bagende babona uko bimeze arabyemera se turarwana Yego. Ngawe tebuka. Bueno. Bueno. Kuriya ni kwa bikora kugira ngo akugereho. Eh, nuko nguko. Kuriya. Nuko. Agenda kuruza gatako kamwe kugira ngo agere ku muntu washaka kugera ntagashobora kuba ntabwo yahaguruka urumva ko bigorane ko bigoranye nko kurya ajya gute uramutamika aritamika bimeze bite kurya kenshi ndamutamika ntabagazi kwitamika ibintu byose ndabimukorera ntazi kuvuga ko bituma ahubwo abasabwa abasabwa nyine pamperisi nta bushobozi bwazo ibintu nk'ibyo mbese biba bitugoye biba bigoranye cyane birumvikana ko umwana mutoya nk'uyu nguyu n'ababyeyi nyine umubyeyi mama wiwe ararwaye papa wiwe aba nawe yagiye kureba icyo yabona ni minerivare cyangwa se ku bushobozi bwo kurya ibintu nk'ibyo ibyo ntibinakukangara n'igihe amara n'icyumweru nawe ari hano nta n'akazi ibyo byo birumvikana hano muri kigali nta muntu muziranye nabo benshi ariko se ubundi muri kigali umazemo nk'igihe kingana iki wavukiye i kigali ntabwo navukiye i kigali akavukire ni hehe ubu ngubu akuvuga ngo wisanze muri kigali masaka ni mu majyepfo za butare niyo wavukiye muri butare kwisanga i kigali ni kwa kundi wagendaga ujya mu muryango wisanga wageze n'ahangaha warashatse n'umugabo ariko ubundi gushaka byarakoroheye byose ntacyanyoroheye ntacyakoroheye ntabwo byari byoroshye ariko imana yaje kubigushoboza birakunda turi mu gihe cyo gusoza dushobora kuba wenda nka nimero abadukurikiranye abari bugeze nk'aya masaha bareba ikiganiro urabona ni iminota miremire kugira ngo tugende dusobanukirwa uko byagenze uko umwana ameze nyine bitwara igihe kirekire na n'ubu ni byinshi by'umuntu yakabaye avuga wenda n'ibindi bizaza babimenye na byose ntabwo wabivugira hamwe urabona uyu mwana nyine uko agenda ni gucya nta gatako aba ari kugendesha agatako ariko no gukambakamba agakambakamba se neza n'abandi banza hasi agakambakamba no gukuruza agatako gutyo byose arabikora nkanga dushobora gutanga nka nimero twamara kwitanga hari abantu basenga imana ikabijyamo hari abandi bantu bahamagara umuntu bakamuhumuriza buri wese arakenewe ku ruhande rwiwe ku rugero rwiwe nimero twatanga kuri iki kiganiro cyangwa se kuri iyi cyano yacyo kugira ngo uzakenera uzabona ubushobozi ubwo aribwo bwose twe turasabye ntabwo twavuga ngo twanze gusaba reka dusabe turasabye umuntu uzagira icyo abona wese uwo bizakora ku mutima w'inkuru y'umwana uko yarwaye uko yavutse nubwo yabisabune kuyibona biragoranye nta kintu kitagoranye yego wabona pampa we yabakoze kurushaho biratugoye gukodesha mu mazu y'abandi ibibazo ni byinshi hano rero twakura umugisha ni ahantu umuntu atawukura buri umwe wose wawakura urabona uyu mubyeyi yanze kujyana umwana ku muhanda nk'uko abandi tujya tubabona n'ababajyanye ku muhanda nabo si ku bwabo ni nyine ni amahitamo kubera kubura uko umuntu yigira mbese wamunga niyo urebye nk'abantu wenda umuntu ufite umwana ufite ikibazo wamujyana ku muhanda iriya mikungugu twigwa ducyamo ukanamukandagira utamubonye wowe iyo ubibonye birakubabaza ntabwo wowe watekeje nko kumujyanamo kugira ngo nyine umukoreshe abone ifunguro bitewe nyine n'uko abayeho nawe imibereho ari nayo
Ewe simureshya ntabyo nigeze ntekereza. Niyo mbibonye ku bandi mba numva bimbabaje. Jyewe ubu ngubu nyine kubera n'ubupfubyi nanyuzemo n'ibibazo nanyuzemo njya mbasha kwiyakira. Wikanda umutima. Agasonza, akarira, akansara n'akagira gute. Kuko ibyo ari byo byose sijya ubu bireba njyenyine n'Imana ibibireba. Ok, reka dutange nimero tutaza kuyizimba tukaza dusanga tutayitanze ariko no kuyandika uzayima nyandika ku kiganiro abazagira icyo bashobozwa bazakugerereho baduhamagara bafite nabo abana bameze nk'aba cyangwa se ufite impano icyo waba ufite cyose kinyuze kuri Eric TV abakurikirana ibi biganiro reka dufashe uyu muryango turebe niba hari icyo natwe twafata kuri uyu muryango tukareba niba twakura umugisha umwana w'umwamubonye kubaho no kwigwa akambakamba mama wiwe muba hafi pampa ntabwo iboneka tubwire nimero 0789 0789 8 9 8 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
se uko wabayeho nk'isi ubundi isomo wayikuyemo ni nk'irihe cyangwa se inyigisho wakwigisha abandi bana cyangwa se abandi babyeyi kuko wabayeho umwana uza no kuva mu bwana ujya mu bukuru reka nyine hera urugero rwari rwo rwose nk'inyigisho cyangwa se dusoza hari ikintu nyine utambutsa nk'icyanyuma wababwira ngo iki icyana wababwira ntibyoroshye kuko nanjye ntabwo byanyoroheye ariko icya mbere muri buno buzima ni ukwiyakira ukuri nimba uri impfubyi uri guca mu byo nko mu byo naciyemo uyu munsi ukararaha ejo ukararaha ibyo ari byo byose shyiramo kwiyakira wiyakire uvuge uti nyine uyu munsi ni uku bimeze ariko ejo ntiwihagararaho ukiyakira ukiyakira ukuri kandi ikiruta ibindi ugasenga imana ukajya uyibwira cyane uti imana reba ibihe ndimo reba ibihe ndimo kuko imana niyo yo kwiringirwa ababyeyi nabo hari abo tuzi bagize ababyeyi ariko ntibagira icyo babafasha imana niyo ifasha cyane cyane namukangurira gusenga cyane cyane namukangurira kwihangana akiyakira mu buzima arimo kandi agategereza imana kuko imana niyo ifasha umuntu mu bihe bikomeye ibyo umuntu atagufasha by'abavandimwe batagufasha imana irabigufasha yego nanjye mfite ikibazo cy'aka kaguru kanjye nimba karimo kanseri simbizi nimba karimo ibihe bibazo simbizi ubwo nyine ni uko nguko nanjye bimeze mu masegonda ya nyuma sanga umutambutse gato turebe sanga uhaguruka umutambutse tuzamuke gato turebe ni amasegonda nka 20 gusa ihangane turi gusoza abo twabanye mukomeze mugubwe neza uyu muryango nyine uri Masaka waba ufite icyo wawufasha dore mama w'umwana arwaye n'umwana ararwaye ewana urabona nyine umwana umwana yakabaye agenda ngaho murekuruse nk'umusiga turebe murekuruse nk'umusiga twigendere tuzamuke ruguru murekuye yakitura murekure ajye hasi ntago yarengaho bayi mukomeze mugubwe neza bayi.